turabiyegereje abatumirwa bacu ubundi kandi twiyegereje n'abadukurikirana bose kuri radio na televiziyo byacu bya Three Sisters inshuti zacu tubifuriza kugira ngo mukomeze mugubwe neza kandi mugira amahoro y'Imana rero tunabasaba kugira ngo mukande subscribe kandi komenti zanyu zirakenewe rero twabazaniye umushitsi mwiza cyane ufite ibiganiro n'ubuhamya bukomeye cyane tugira ngo tumutegere muri aka kanya rero umuvandimwe turakwiyegereje kuri radio na televiziyo byacu ngo ikaze ahasigaye ubwibwire abadukurikirana bose murakoze cyane murakoze munyamakuru mbanje kukuramutsa ndamutsa n'abakunzi bose ba TV ukurikirana channel ukurikirana ibiganiro mazina nitwa Majoro Rusagura Jil tuye hano Goma sengera mu itorero rya Cornerstone niho mbarizwa niho nkorera umurimo w'Imana ariko mbarizwa muri rejo ya Ituri murakoze ya noneho urakijijwe kutubwiye ngo ubarizwa mu itorero rya Cornerstone urakijijwe niho usengera niho umuryango wawe usengera se ni gute bimeze iyo umuntu avuze ngo bamwitorero akava ngo niho asengera ngo niho akorera ubukijijwe ubundi ico gisubizo ni gisubizo gita kigaragaza ko ukijijwe bitewe naho barizwa n'ukukora gusa ico kibazo abantu benshi barakigira bivuze ngo uri umusirikare ukavuga ngo ubarizwa mu ikanisa bumva ko ari ibiryo nyine byo kuza ahantu warubuye umuryango ariko ndi umusirikare wakijijwe wahamagawe n'Imana watora ufite igihe yahamagawe n'Imana ufite igihe yakirijwe ufite aho yavuye naho yagiye ufite icyo akora ufite icyo yavuganye n'Imana kandi akorera Imana muri kino gihe amen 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 rero uratubwiye ngo ufite igihe wakijijwe ryari ubundi tubyibazaho kuko iyo tubona umuntu w'umusirikare ngo arakijijwe aranasenga kandi abenshi majorite tuzi ko mu bindi niyo mpamvu tuba tubaza gutyo none se wowe wakijijwe ryari wahamagawe ute nabyo kubitubwira tubifitiye amatsiko gatoya murakoze cyane abantu benshi ntibazi ko umusirikare ashobora gukizwa niko abantu bibwira kandi mbaharezo bukeya gusa umusirikare ni umuntu nk'abandi ico uko abasivile bakizwa niko n'umusirikare akizwa kandi uko abasivile uko abasirikare bananirwa niko n'abasivile bananirwa niyo mpamvu rero iyo umuntu avuze ngo n'umusirikare ngo yarakishijwe hari ibintu abantu basigara na vy'amareserve vyo kwibaza ariko umusirikare yokizwa nk'abandi umusirikare yohamagarwa nk'undi muntu cyane cyane je iyo nihereyeho ndibuka muri 2004 ubwo Imana yampamagaraga Imana yampamagaye ndabitekereza bitanandimo ndetse numva bitanakenewe kuko mu myaka nari mfite yari imyaka ya ambiance ariko Imana impamagara yampamagaye nza kunda kubibwira abantu nikaho yamfashe ku ngufu yamfashe ku mbaraga impamagara ariko impamagara mu buryo butangaje njewe nta giterane nagiyemo nta abantu baririmbye nta wambwirisha njewe nagenderewe mu nzozi marayika yageze aza mu nzozi akaza mu shusho y'umupasiteri akanikisha kubwiriza akazana igiterane imbere akazana abakristo imbere yarangiza akabwiriza yarangiza kubwiriza naje akampa ngasoma akabwiriza noneho biguma kugenda nk'igihe cy'ukwezi muri uko kugenda mbwiriza yarabwirizaga abakristo bakanezerwa akaja mu mwuka naje yampa natangira kubwiriza naje kaja mu mwuka uko bigenda ariko nje sinari nzi ikintu cambaye umuzukuri nari nzi yuko wenda ngiye gusara kuko sinabitekerezaga sinari nzi n'ikigamijwe ariko ngo haje gushira kamayinga atatu noneho biva mu kurota gusa kwa nijoro ibyo nagendaga mbwiriza mu gitondo nafata bibiriya ngasanga n'ubundi ibyo mbwiriza ibyo narayimbwirije niko havuga noneho biragenda ngo bije kumara igihe cya 3 semaines tangira kuzamva muri wa munezero wa nijoro noneho na mu gitondo navyibuka nibwo gitaramo narayemo kumva ndanezerewe nkuzuzwa ngatangira kuvuga ku ndimi ntarakizwa ariko nari ntarakamenya mu by'ukuri icabaye ariko hashize igihe k'icy'ukwezi nibwo bamwe muri bagenzi banje bambwiye barambwira ngo ushobora kuba ari igihe cyawe cyo gukizwa sa n'uwikanze
kora amafungo y'iminsi ibiri kugira ngo niba nonoko nari mfite ikibazo ko nshobora kuba ngiye gusara reka ndebe ko nsara cyangwa icyo bavuze nyine ko kibaho n'uwo munsi nakishijwe n'uwo munsi navuganye n'Imana n'uwo munsi nahawe n'imisiyo n'Imana y'icyonkora nta n'ubundi icyonkora ariko noneho byahereka mu nzozi bya wabwirizaga mu nzozi bwacya ibintu byose byakogwa mu nzozi ndibuka umunsi wa mbere uwo muntu abwiriza yahereye mu gitabo citangiriro igice ca 12 murongo wa mbere abwiriza Aburahamu ahamagarwa ava muri buriya bakarudani arabwiriza ngo amare kubwiriza abantu gukizwa nanje apagatuti nanje ndatangira ndasoma harya ndabwiriza uko yagendaga asoma ama verse atandukanye abwiriza nanje ndatangira no kubwiriza niyo masije niyo ma verse nagiye musoma niho natangiriye kubwiriza gusa nyine ibiterane yagiye anzanira nibyo nari ntarabona bimwe na bimwe ariko ibindi nagiye mbibona noneho uko yagendaga abwiriza nanje niko nagendaga mbwiriza nijoro uko umwuka wagendaga abwiriza mu mwuka niko nanje nabwirizaga mu mwuka noneho wa munezero na vya byishimo niko vyagendaga bininjira biraruka biva muri zanzozi bija mu buzima bwa kumanywa noneho nakumanywa nibuka ndi mu nzira aho narayesomye nuko nigitena cyari kirimo kumva ndanezerewe nkama mvuga kuri ruga gatangira kuzuzwa murakoze none se mu major ubwo ubupasi ubwo Kristo nigisirikare urabihuza ukabikora byose ivuga gutumwa mu gisirikare bigakunda bigashoboka bigenda gute mu bikora gute urakoze birashoboka abantu baza basirikare nk'abantu babafere nk'abantu bababandi ka societe mbi igira imyitwarire mibi ariko mu basirikare bamwe abakristo harabo twakijwe dusanga ari abakristo n'ubu na abakristo bafite impano zose bakora imirimo yose natwe twemera ko bishoboka mu gisirikare ko umuntu yokizwa ubundi gukizwa na gakiza duhabwa n'Imana Imana yo guhamagara uri mu gisirikare kimwe no guhamagara uri mu gisivile gusa Imana ibishaka icuyikorera nahuri nico wokora rero birashoboka ko wo umusirikare kandi kwa umukristo gusa hari nzamparezo cyane abantu babivuga gutyo kubera ko image y'abasirikare hanze babazi ko abantu babasambanyi babasinzi babanywa ibitabi bimyitwarire yindi bitewe nabo wahuye na major ntawabonaga basambanyi bizoga babanywa ibitabi biki ntiwababonaga none se wowe niki cyakubuzaga niki cyagufataga kutabikora uretse kubabona n'uyu munsi barahari cyane gusa nyine no muri societe y'indi ya gisivile naho barahari ariko mu gisirikare ni societe igizwe na majorite y'abantu bagira iyo myitwarire kuvuga ngo uhamagarwe uretse ubuntu bw'Imana umugisha w'Imana n'ubundi ni kazi iboneka ku bantu bakeye ariko birashoboka ko uwo umukristo muri ubwo buzima ubundi ubusanzwe namwe abasivile iyo umuntu akijijwe ari mu buzima bwo hasi akaja mu buzima bwo hejuru agahindurirwa ubuzima akagira ubushobozi nicyo gihe aba yinjiye muri examen y'ubukristu koko ko afite ubukristu nyakuri abenshi ni naho bazabananirirwa natwe ushobora kuba umukristu ariko waba uri muri societe ya gisirikare n'ahantu ho gukorera examen ngo urebe ko uri umusirikare bitewe naho muri kumwe ariko je byarashobokeye hari ibintu nka bitatu byambayeho ubuzima bwo kubana n'abasinzi tari umusinzi nashobora kuba no muri defense abantu bose ari abasinzi jewe tari umusinzi tukajana mu kabari tukaba twogeza igicuku turi mu kabari je ninywera amazi ntacu umutima na kimwe wishaganye ntacu bimfunguriza kandi ndi mu masengesho menshi ndetse ndi muri huduma nenshi bashobora kuzana indaya bashobora gusohokana n'indaya je ntacu byabaga bimbwiye ariko nkaba mu ndi citegereza ariko ari kintu Imana yankoreye ndi mu basirikare babaye bakuru ndi muto rimwe na rimwe biri mu byagaze bifasha kugira ngo nuko nsenga nuko nkorera Imana nuko nkora umurimo w'Imana nta mategeko akandamiza cyane kuko nari mukuru rimwe na rimwe biri mu bintu byagaze bifasha Imana hari ibintu izikora bitewe na misiyo yaguhaye ikakuremera uburyo uzayikoramo nabayeho muri ubwo buzima bw'imyitwarire y'abagenzi banje itari nka myiza ariko nyibera nk'umukristo ndetse abaricugenye isengeramo cyane ndetse cyane kandi umusoda ashobora kugira ubuhamya bwiza ndetse cyane ariko
uri muri yo societe kandi ugakomera mu kawo mu majoro harakantu nigeze kumva kawe kuhamya ngo hari umuzungu wigeze kukuzanira amafaranga umuzungu kazi wigeze kuguhereza amafaranga muri kumwe nabandi ariko bari watora ngo musohokane kandi aguhereza amafaranga menshi urabyanga byageze gute dusogongeze kuri iyo kuvuga twari bukavu ari mu 2009 twari la botte twari hantu mu kabari turi kumwe nabandi hasa umuzungu kazi ubundi ntaranarangiza kubisobanura njewe mfite ubuhamya bwinshi bw'ayo maka bijanye n'ivyo by'ubusambanyi by'ibigeragezo ndetse njewe n'undi yo nza kuba ndi nk'umuntu usanzwe banarabaye viole bararabaye viole ndetse kazi gera hafi nko mu 10 tuzogenda tuganira ni temoignage ndende ndetse abantu benshi bazaba basenga ariko bataraja mwigeragezwa bataraja mwigeragezwa kandi nabangira ngo mbajije kubera ko we ari umuzungu ariko arimo nabandi bene babirabura nabandi babanyabushobozi twagiye duhura nabo muri bene zo sirikwi urabona iri umuyobozi kandi uri moto ubukenewe nabantu benshi abagusaba service abifuza ubushuti abifuza migenderanire ko areba na class uri muri mu kigero kwa kimwe bijana ho navyo biviramo ikigeragezo kandi ni hajya nakubwiye abanyabushobozi nibo bagira integenke ni nayo habi bigeragezo byinshi ariko uwo muzungu kazi cyo warumbajije ndibuka uwo munsi yaraje asanga mu kabara asanga ko ndanywa Sprite ariko abandi twari kunywa kwa mwisoga ngo ashike nawe yamanywa Sprite ariko yicaye ku yindi meza ngo nyuma aransinyare ko umuntu nkeneye ngo arangize arambaza aramwe ngo arakene ko tusokera kuri hotel ahantu tuka enjoyinga tukamara weekend kandi niba nta mafaranga afite akuramo idolari 600 arambwira ati ngo amafaranga nawe witwaze tugende ari ibintu bisaba ubwe idolari 600 yampaye idolari 600 urazibona gutya ariko hari ibintu bisaba ubwenge bidasaba ngo uhite usubiza kuhubutse cyangwa hari ibintu ushobora gusobanura n'umuntu utanabyumve kubera atanabizi je narambwiye ati wambaye nabi tiwambaye neza tiweneye gusohoka genda wambare neza uzusange hano ubitse n'izo faranga zawe niba nk'uko tuzikoresha turazikoresha nurangiza uze dusohoke pero ukaja kwambara nawe mfite idolari 5 mu mfuko ngira ngo nazo twaze kuzaho famba namafata taxi ndahunga narahunze sinzi niba yaragarutse ariko uyu yaragarutse kuko twasezeranye ko tuhahurira cyakoze ntiduhura zo musaba imbabazi ko namucitse ariko abanyu bahise bagenda se nabo nabo bahise bagenda kuko nta mwanya bari bafite bahise bagenda nta yandi makuru twasubiye kumenya niba umuzungu bwa yaravuye kwambara arambura yasanze gusa nagiye ariko ntabwo ari cyane ku mafaranga njewe cyo mba ndeba ni agaciro k'ubukirisitu ikintu cy'agaciro mu Mana iba yaragushizemo iyo utagihaye agaciro ukagifata k'ubuzima busanzwe uragitakaza ariko ikintu Imana iduhaca agakiza ni ikintu cy'agaciro kiruta ibyo bindi byose ya urakoze cyane mo majoro turagushimira cyane kandi dukomeza gushishikariza n'abanywanyi bacu gukomeza gukora subscribe kandi no gukora comment turi kumwe na majoro Jire umwana mutoya cyane wakuze akaba majoro mu gisirikare kandi mu myaka ari umuntu mutoya cyane ariko kandi akaba afite n'inararibonye mu gisirikare ubuhamya bwinshi bukomeye mu gisirikare tuzagenda tubagezaho etape par etape afite ubuhamya bwinshi mu majoro harakantu nigeze kumva ngo wahushijwe gufatwa matekwa cyangwa gushirwa chini ya urinzi inshuro hafi niba ari zine zose nibyo niba ari byo tubwire uko byagenze murakoze murakoze cyane ntabwo ndi mutoya aho ndagukosora harike ariko ubu sindi mutoya urabona umuntu w'umugabo ariko ufite itoto cyane ni itoto n'ikizungu ariko umuntu w'umugabo iyo harenze imyaka 40 ntabwo aba ari mutoya ntarubanza abafite imyaka ingahe Nari mu myaka 2067 n'irindwi n'itanu wayibonye ufite imyaka ingahe iyo nayibonye ndi mukuru nayibonye mfite imyaka
muri za 33 irengaho nk'23 nka 33 gutyo imyaka 33 nibiri majoro uko biri kose nako nakandi kandi katoje ariko dukomeza ikiganiro cyacu urakoze narembajije ego icyo warubajije ngira ubuhamya bwinshi bw'Imana yankoreye cyane cyane jewe ubuhamya nzangenda mbwira nk'abantu tubashe gutarama nabo tuganira buzabunkora ku mutima ni ibintu byagiye bimbaho siritu ni byinshi ariko byagiye bimbaho hari icyo Imana yambwiye ni nk'abazo cyane nzangaragaza gusangiza abantu bizabiba ku mutima byanditse ku mutima nawe ibyo ubuhamya bw'umusirikare ku ntambara ni bisanzwe guhura n'intambara nyinshi muri kumwe n'abandi mukagoranwa n'abandi mugatsinda n'abandi mugatsindwa muri kumwe n'abandi ivyo ni bisanzwe ahubwo ikintu kiza gikomera ni igihugo wowe uri wenyine yubweze igihugo uri wenyine ukagorwa uri wenyine ariko hari ico Imana yakubwiye nihuza wibuka ndibuka hari muri zo nshuro wambwiye kuko niko vyagenze ariko muri zo nshuro hari ahantu habiri nageze nibuka ico Imana yavuze ari ahantu cane habiri nageze nibuka ico Imana yavuze ndibuka hari umunsi mu 2012 twari Shabunda ariko mbere yuko tugenda hari mu mugoroba haza umugore umushikazi uwo mugore arambwira ngo ni jewe uzohura naduwe kurusha regime yose ariko ngo nzogaruka ntamushuke ngo amare ariko akora kanto jewe sinakizera urabona ibintu zo gusenga ko batabizi wenda bizabibagora ariko kubabizi hari ibintu bita gahunda za gahunda bazakorera abantu adukorera gahunda hamwe n'abandi basirikare ariko nje kubera ikibazo c'inenese urabona i parfait yari yakera bagazashira amahuzu bazahita niba ari popo kibundo ku bantu bayizi kameze nka kabombo kibi yagiraga impumuro nyinshi cyane none arayifata abakorera gahunda zibiri imwe ishira mu mazi yo kunywa indi ishira mu mazi yo kwihagira aravuga ngo bihagire ayandi bazoyanywa ngo kugira ngo Imana izobarinde none nje kubera n'inenese je sinakora iyo gahunda ariko nizera Imana ikenge bahenga byabaheko byaba mayi zoyifunga ariko nari nzi ko aza senga gusa ni vya gahunda njewe n'inenese yanje ariko kubijonye na gahunda tacu takindi nari nabipinzeho nabibwize kubera n'inenese noneho uko yambwiye ni nako byagenze tugeze Shabunda ahantu bita Kiruma turarwana twarwanye twatangiye kurwana nk'isa zitatu twarengeje ikintu c'isaha aduye abamwishi cyane hari mu kibira Shabunda n'ahantu hibarabara gusa noneho ifosi zimaze kutabanyika nsigara mu ibarabara nari mfite amayesikota atanu bafata abiri bica ndabiri nsigara n'umwe noneho hari n'abandi basirikare batanu bari basigaye nasigaranye abasirikare batandatu mu muhanda uwo munsi ndibuka niwo munsi banshize cine ya burinzi akazamana ashira imbunda hasi kandi imbunda yanje yari yakare ariko ngo mare aho ngaho nibuka ico Imana yavuze nzokora numva bigiye gutera nk'ibitwenge ariko nibyari bintu byo gutekereza byavuba byo mu masegonde naje ndambwira nashira imbunda hasi iwe ngo arasiwira kare iwe ntiyamenya ko yanje yakare ariruka mbona kunama kuraho magazine noneho niwe wabanje kumurasi yawe irakare nyuma nawe arakurasa nawe yiwira kare oya nje kera nageze muri iyo barabara yanje yakare yakare kuko twari mu ibarabara aduye yaranshoreye aturutse inyuma uwo twahuye yaraturutse imbere n'uwari wanteze imbere noneho duhuye iwe ahita nshira cini ya urinzi noneho yanje abandi bantu mwari muri kumwe abo basirikare twari kumwe bari inyuma umusirikare ndetse wese ko atabanje arusigaye iwe yarandiye inyuma kuko aduye wari udushoreye yari mu ikorose ry'inyuma uwo w'imbere twari tuzi ko tuhamusanga nawe twama tumusanga mu ibarabara nyine adutegereje ariko icyo menya cya mbere ni uko ico Imana yavuze ni naco cabaye uwo munsi twararwanye duhera isazine tugeza 18 ariko nta mushuge kandi sinavuye mu ibarabara kugezana n'uyu munsi iyo neza ico Imana yankoreye sinza mbaro rugamba cyane kico Imana yankoreye kuko ariko ari yabibwiye none se yarakaze imbunda yawe iwe yarakaye ngo kare ariruka se iwe yarirutse iwe yarirutse asubira inyuma ariko ntiyamenya ko yanje yakare ngo amara ariruka asubira inyuma noneho guritunganya noneho gamona ko ntunganya imbunda urakomeza se twararashe bava mu nzira
turatambuka ico kintu sinzocyo gice imana yakoze cyane cyane imana iba yakubwiye yamarikana gikora uzuzirikana ko yari kumwe nawe nubwo nikindi gihe twa tuzirikana ko turi kumwe nayo urakoze cyane mu major urakoze rwose naho se byarangiriye ubundi hari gihe uvuga ngo hari ibyo wagiye ubona cyangwa imana yagiye ivuga ngo hari icyo imana yavuze hari icyo imana yavuze kuko ngo ibintu wajaga kubibona mbere yabyose imana yabivuze imana ni ibiki imana yavuze mbere y'uko bibona nyine biraba nico ngico kimwe cyo mushikazi gusa cyangwa hari nibindi kuvugana n'Imana buri gihe ukusenga umuntu avugana n'Imana ubuganira n'Imana ariko cyane cyane Imana ivuga iyo hari ishaka kukwereka kiri imbere Imana ivuga iyo hari imitego ishaka kugukuramo cyangwa ikigo ishaka kugukiza nawe ubundi Imana tuganira nayo ubuzima bwa buri munsi umukristo aganira n'Imana ubuzima bwa buri munsi ukusenga ibyo usengera uvugana n'Imana ariko sinzi ko nokubwira urumva kuvuga ngo imyaka 18 maze mpamagawe ngo mbashe kumutongera ku mustari ndi haracari cakabiri mu majoro haracari cakabiri ico nico kimwe ariko incuro zine abantu bagufatira imbunda incuro ya kabiri ni iyihe nabwo abantu bagufatira incuro ya kabiri ndibuka ari umunsi bwari bwije ari mu mugoroba aduyatega abantu irucuro ararasa ngo arase bantuma kuja gufunga ahantu hara aho amahuriro y'inzira kuko yari passage oblige adu yagomba gucamo none uko nirukanka siga bacu jewe mvuga ngo nirukanka pa batange nawe kumbe adu yasiza mbushi adu yahansa ya hantanze ariko kubwa amahirwe adu yambona mbere konje ariko abone ikoti ryo hejuru si rya gisirikare noneho basigana kurasa ngo bamare gusigana naje ko naza mbe nababonye bahisha kondo musirikare uko nari ntwaye imbunda tibayise bayibona hari kwagwa imvura n'inshari hari imvura n'inshi noneho hari umufurejo wari uhari w'amazi abari wonsimbiramo noneho bararasa ngo barase barasakera nageze muri wa mufurejo nabacu baza nyuma turarwana aduya aratawanyika ariko twari muri fermetre gutyo nabo mwararebanaga kwararebanaga ngo bakurasha ko kera wasimbuke mu mufurejo ninabwo babonye imbunda tibakomeza ngo baze gusanga ko waruguye muri fureji kandi bakurashe tibayise bakomeza ngo barebe wenda ko bakurashe koko cyanga wa mufureji wari muremure yari nzira ya kera none uko ninjiyemo nzamuka nikura ngere haruguru mbarasa nturutse mu mbavu nabo bari kubategereza ko negura umutwe ngo barasa uko baza barasa none ndasa nturutse mu mbavu inshuro ya gatatu rero inshuro ya gatatu yari intambara nayo mu gitondo kandi intambara twari dufitemo imbaraga nyinshi ariko iraduhindukana twari ikiwanja noneho adu yaratureka turinjira kuko twagendaga dufungura ibarabara akatureka ariko agenda asigara inyuma noneho tugeze imbere ab'inyuma baba aribo baraswa batangira gusubira inyuma noneho tumusigara hagati dutangira kubwira abavyongozi hano basubira inyuma bafate forces zabo noneho forces zose zigenda zikaba imbere dusigara turi company zibiri bamwe ku ruhande rwo hakurya abandi ku ruhande rwo hakuno noneho muri kwa gusigara nibwo abantu bagumye gusubira inyuma ngo tubone aduya abaye mwinshi atangira gusubiza inyuma dusigara dufunze turi bane noneho umbwira babiri ngo bajabuke ibarabara bafunge ku ruhande rwo hakurya umwe amamurasira mu ibarabara undi bamurasa ari kandagiyemo noneho dusigara turi babiri ngo dusigare turi babiri ariko nje n'uwacu tukaba twambaye uniform isa niyaduye kuriya twambaye uniform isa niyaduye ni ka tawuze umenye icabaye kuko titwari mu bitekerezo byaduye ariko kuko twari dufite uniform isa nizabo n'ingofero isa nizabo twebwe ntibaturasa ahubwo baradutambuka batambuka uruhande rwo hakurya noneho duhindukira dusa nkaho natwe dutange nko kurasa kabacu ariko kera aduye yatugezemo noneho nabari bashatse kuduha musada ndetse barashwe bataratugerayo ndetse osi waruje kuduha musada iyo wari wandangije iwe bamurasha kiri kure ko kuri 50 metre ko kuri 50 asametre atarangeraho noneho baje kutubona nyuma tubavuyemo twirutse abarirwo batangira kuturasa ariko kera batugezeho bakazaturasa turi hakurya y'ibarabara turebana
abandi badushoreye bari inyuma abo hakurya bari batubona mbere abo turi kumwe ntibabibona batangira kuturasa kuko barasaga babatuza ariko turi kumwe none duhitamo kwiruka ariko tutakira turasa mwiruka muvuye muri aduyi kandi musanga bacu none aduyi abona kubarasaga menya ko mutaraba ko tutarababa iyo ni inshuro ya gatatu inshuro ya kane kandi bundi bagufatiraho imbunda ngo bagushire kinya urinzi nabyo byabereye hehe byagenze kutebyo inshuro ya kane twari warungu twari warungu ndetse uwo munsi wo yari kaseme yari kaseme uko ndibuka aduye duteye iminsi ibiri kurikirana ariko ndasenga umunsi wa mbere atera narasenze ari mwinshi yateye saa munani z'ijoro aratera atangikisha ibatayo imwe na kampani yindi byari kumwe kampani ya leta majoro ibatayo na kampani ari nijoro none ngo abe mu gitondo biba nk'uko tutanga musada abasirikare bari hafi nari mfite abasirikare cumi n'abarindwi ari ejo cumi n'umunani noneho urumva aduyi warashe ibatayo na kampani tiwuje gutanga musada gusa nyine abatari abasirikare ntibabyumva tiwuje gutanga musada n'abasirikare cumi n'abarindwi birumvikana uwo munsi turaganda dutanga musada ariko nsenga isengesho mbwira imana ndayibwira ngo mana ningusaba kubica biraba bijanye wenda nirari simenya kubitandukanya ariko ubangabize nirwe mbirukaho nibapfa nibadapfa n'ibyawe ariko mbirukane mu buryo bunyoroheye uwo munsi yari reventi katresi nzowibagirwa uwo munsi titwarwanya iminota mirongo itatu ahantu hose bari bafashe aramaze kuhava bamwe ariko bazivamo tutaragera muri iyo defense hasiba umunsi umwe ngo habe reventisi noneho barazinduka baraza ngo baze biba ngombwa ko bampamagara ngo nirwankaje kubatega uwo munsi nashanye abasirikare mirongo itatu noneho tuhageze niho noneho dusanga aduyi yariye umwanda noneho ngo mare ndasenga mbwira imana noneho ngo ibangabize impamvu ngenda mvuga cyane bene iyo pwe ni ahantu nagenganira n'imana akagira ikintu imana ikorera twaganiriye noneho tugeze ahantu turwanira mu musozi umwe turwanire mu musozi umwe dusigara turi abasirikare umunani noneho aduyi atubana mwinshi kandi mahitamo yari ahari ndetse uwo munsi ndibuka naguye umwuma nsenga imana mbwira imana ati se nicwe n'umwuma kuko nari maze iminsi mu masengesho kandi ntanga musada ntariye maze iminsi mu mafungo noneho ngo turwane hari ahantu hashushe ngira n'umwuma w'amasasu ngira n'umwuma nyine uko sante yari imeze no kwiruka muri uwo musozi kandi mahitamo yari asigaye nari nsigaye mu irango rimwe n'atuye senga isengesho kandi abasirikare benshi baramaze kugusubira inyuma ko n'aduyi wundi yari yadufurakiza aturutse inyuma dusigaranye n'abasirikare umunani nabo bategereje ngo mbabwire ngo dusubire inyuma kandi inyuma ntahari hahari ntahari hahari muri iryo rango niho n'inyuma aduyi yari ari n'inyuma yari ahari kandi nta yandi mahitamo yari asigaye ubwo icyo ari gisigaye kwa rukwadivasinga muri iryo rango byibuze twarigumamo noneho aduyi akagira nibuka uwo munsi narasenze noneho esikoti wanje ngo amanuke hepfo arambwira ngo afande ngo mutoye igishambagara kirimo amavoka nta nzira yari ihari hari ku musozi n'ubu sinzamenya ngo izo avoka n'indi wazihataye sinzamenya ngo n'indi wazihashize ariko uwo munsi izo avoka iyo avoka ni nazo zampembuye muri iryo rango imana yangiriye neza gukubitiramo ariko cyane nari nasenze mbaze imana ko ngiye kwicwa n'umuntu kandi koko uwo munsi wa kabiri ari ikintu imana yankoreye uko nasenze niko imana yangiriye wenda singiye kubivuga cyane icyabaye uwo munsi ariko icyabaye nicyo nasabye murakoze cyane mu majoro imana ibaho umugisha cyane twongeye kandi kwibutsa abatumirwa bacu nako abadukurikira bose abakunzi bacu baca n'uya Three Sisters gukora komenti no gukora subscribe ubutaha tuzongera tumutumira umutumirwa wacu afite ubuhamya bwinshi cyane ukuntu yakomeretse ubu afite igisebe cy'amasasu yarashwe
uburyo yagwajijwe n'uburyo yakize n'ubundi buhamya uburebure cyane bw'ibintu Imana yagiye imukorera. Ibyo byose abivuga kuko abikesha gusenga Imana. Imana niyo yamukoreye byose. Rero muzongere kandi mudukurikirane ubutaha ubwo tuzongera kandi kumuhamagara. Rero mugira amahoro y'Imana, muryame ahajyana. Murakoze cyane. Imana ibahumisha.